Amahoro yawe ategeke Mana. Turagutegereje mu ijambo ryawe, uduhe kumva icyo wateguye Mana. Ubuntu bwawe bukomeye buganze kandi butegeke. Abamama n'abapapa bicaye hano bicajwe no kumva icyo washatse, abakobwa, abasore n'abahungu bategereje kukumva Mwami Yesu. Abapapa bakuru baragutegereje kugira ngo ubiyereke imbaraga zawe ziganze. Abateranye n'abatateranye twese turifuza impinduka zivuye kuri wewe. Reka amahoro yawe aganze, reka imbaraga zawe zitegeke, kubaho kw'Imana bigaragare. Urakoze Mwami Yesu, udusure kandi udusange, imbaraga z'Imana zigaragare. Ushoboze umuvugabutumwa ugiye kubwiriza, avuga icyo wateguye, avuga icyo wagambiriye, avuga icyo ubaka imitima y'ubwoko bwawe, kandi ubwoko bwawe bongere kandi kunguka no kumva. Biragatsindwa kuvugira ubusa ijambo ryawe, ukuye yuko ijambo ryawe ngo ntirizamanukira gupfa ubusa, ahubwo ngo rizari ryubaka kandi rigasenya ibidafatika mu buzima bwacu. Mwami Yesu, ngwino udusure kandi udusange, amahoro yawe aganze kandi ategeke, mu izina rya Yesu Kristo dukunda kandi twizeye, amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka dusome Bibiliya. Ndasoma ahantu habiri, nitumara tuze gukomeza izindi za gahunda. Ni Abakorinto ba mbere 13 no ku 11. Turongera tuze gusoma muri Samweli wa mbere 12 guhera aho ngaho, ariko cyane cyane ni ku murongo wa 3 niho ndi buze guhinira. Abakorinto ba mbere 13 11, ijambo akenshi tumenyereye, abantu baza bakunda nyine kurisoma. Haravuga ngo nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Amen. Reka dusome muri Samweli wa mbere 12, murihangana ariko cyane cyane umurongo wa 3 niwe nshaka. Haravuga ngo nuko Samweli, duhereye ku murongo wa mbere, nuko Samweli abwira Abisiraheli bose ati yemwe nabemereye ibyo mwansabye byose, mbimikira umwami wo kubategeka. None uwo mwami aje abaje imbere, njeweho ndashaje meze imvi, kandi dore abahungu banjye muri kumwe. Muzi yuko nagenderaga imbere yanyu uhereye mu buto bwanjye ukageza ubu ngubu. Ndi hano ku murongo wa 3 haravuga ngo ndi hano nimunshinje imbere y'Uwiteka n'imbere y'uwo yimikishije amavuta. Mbese hari uwo nanyaze inka ye, cyangwa hari uwo nanyaze indogobe ye? Ninde nariganyije ibye? Ninde nahase? Cyangwa ninde natse impongano ikampuma amaso ngo mbibarihe? Murongo wa 4 baramusubiza bati ntabwo waturiganije kandi ntabwo waduhase, nta n'icyo wanyaze umuntu wese. Amen. Haleluya. Abantu bari inyuma mwihanganye tukigira imbere, niba hari izuba ariko tukigira imbere tukabana niko kwiza, kuko iyo abantu batatanye hari n'igihe abantu baza bavuga abantu ntibumve kubera gutatana kw'abantu. None ga kubw'imbabazi z'Imana twegeranye jodufasha, mwihangane si ukubagora, ahubwo ni ukugira ngo twese twegerane tubane nk'abakozi b'Imana. Muzaba mukoze. Ndashima Imana mbere yuko Imana ibaha umugisha mwinshi. Nari mvuze ngo reka nshime Imana gatoya, hanyuma tuganire umwanya mutoya, tuze gukomeza n'ijambo ry'Imana hamwe n'umuvandimwe. Turashima Imana yuko twongeye kandi guterana kuwa gatanu. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko hari kuba izindi mpamvu zari gutuma wenda abantu badaterana, ariko Imana ishimwe kuko twateranye kandi twanezerewe. Amen. Imana yabwiye Abanyesiraheli, ukuvuga ngo Abanyesiraheli bavuye muri Egiputa baja muri Kanani yo mu isi. Bariko bava muri Egiputa baja muri Kanani yo mu isi. Ariko twebwe cyangwa se itorero rya none ko turava mu isi twatugana mu bwami bw'Imana. Amen. Ko turava mu isi twatugana mu bwami bw'Imana. Niyo mpamvu tugomba gukorana umwete. Haleluya. Imana ishimwe rero ko yaduhaye umunsi mwiza w'ibyishimo, tukongera kandi tukanezerwa. Twanyaze Satani iminyago myinshi. Haleluya. Twanyaze Satani iminyago myinshi. Ni ukuri kw'Imana, kubera ko imitima iguwe neza. Imana yaraturinze mu ivugabutumwa, twari benshi, twari abantu 15. Twari bakeya, twari ikipe ya yindi, twarakoze cyane, ndetse n'abatwiteguye twasize tumaze kubera Imana yari yatugiriye neza. Bamwe basigaye, abandi baje. Hari bamwe batari bamenyereye umusitari, barasa nk'abarembye kubera umuruho, niyo mpamvu bataje kugira ngo duterane. Abandi basigaye, ba Petero basigaye, ba Yves basigaye, ba Muzima basigaye. Hari bamwe bafite undi musitari uri prive. Ariko haleluya. Imana, nzashima Imana cyane kandi nzanishimira Imana. Imana yatugiriye neza kandi yaratubohoye, ibohora n'abantu biriya. Baratubwiye ngo ahantu hose tuzaterana, ndetse no kuwa kabiri mu Kiyumbe baratubwiye ngo tuzasuhuze ngo Ikiyumbe cya Kampala. None mwakiriye indamukanyo za bene data kuko batuzirikanye, ariko baratubwiye ngo nabo bazaza kudutaramira umunsi wo kuwa gatanu. None ga nibaza abayobozi bacu muzabakire. Imana yatugiriye neza. Ndashimira mwene data nzabakiza, Imana iguha umugisha mwinshi. Yakoze ingendo nyinshi, ariko Bwana sifiwe sana. Yakoze ingendo nyinshi, ariko nanone akora n'umusitari. Nitutagwa isari tuzasarura. Icyo Imana ihayitugenera tuzakibona. Ikigira gatatu, ndashimira muvandimwe Museveni, Imana iguha umugisha. Twakwishimiye cyane cyane. Reba warabyibushe birarenga, ahari natwe wenda nitugerayo tuzobyibuha abantu babe nk'abanini. Turakwishimiye hamwe n'umuryango wawe, kandi ni ukuri mumeze neza, muraberewe. Imana ishimwe cyane, turakwishimiye. Asante. Ndaganira ariko ko numva afite ibyishimo cyane Asante. Biza Hazaba ubwo mvuga gutya nta mikrofone, muzaza kwihangana rigendera gutya, ariko ndagerageza nivuge kubera kuko numva n'ijwi ryanje ritameze neza. Imana ishimwe, amen. Iyo twaturirimbira Imana gutya twatunezerwa. Njyewe nza ngatekereza nkavuga ngo umunsi abantu bazaba bakuwe muri iyi si twatuja mu ijuru twese kubera kuko twakoreye Imana. Simbizi kuko hari abantu bazi kuririmba, hari abazi gusenga, hari abazi kubwiriza, ariko ibyo bintu byose tukabihuza tukazamura ubwami bw'Imana, bizaba bimeze neza. Haleluya, amen. None rero tugiye kuganira ijambo rivuga ngo umuntu w'Imana akwiriye kuba ashitse, ari mu kigero gikwiriye. Umuntu w'Imana akwiriye kuba ashitse. Ndi umushitsi, munyakire cyane, sindi ndi wa musangwa wahangaha. Amen. Munyakire cyane, ntimwumve kuko ni wa musangwa wahangaha, ndi umushitsi, tuvuye kure kandi turarushe. Munyakire cyane. Bwana sifiwe sana. Umuntu w'Imana akwiriye kuba ashitse, ari mu kigero gikwiriye. Umuntu w'Imana ukorera Imana akwiriye kuba ashitse, ari mu kigero gikwiriye. Haleluya. Impamvu abizerwa batakiboneka muri iki gihe, muri iyi minsi, nuko baza bavuga iby'Imana, amen, bagakora ibyayo, ndetse bakemeza abantu ibyayo, nyamara bo atari ab'Imana. Haleluya. Impamvu abizerwa batakiboneka, tuza turirimba cyane kandi tukavuga ijambo ry'Imana cyane, kandi hakaba n'ibindi bikoreka kubera kuko turi abapantekote, turi abanyamwuka. Akenshi tukagira ngo none ibyo twadukora abantu batureba bakumva kuko ari byo, ariko Imana yaturangiza iriya ikabona kuko ibyo twadukora nta musaruro bifite ku Mana. Impamvu abizerwa batakiboneka nuko baza bavuga iby'Imana, bagakora ibyayo, ndetse tugahagarara hano kuri rutari tukemeza abantu iby'Imana, ariko nyamara tutaraba Imana. Amen. Umuntu w'Imana akwiriye kuba ashitse kugira ngo anezeze Imana. Umuntu w'Imana akwiriye kuba ashitse kugira ngo anezeze Imana. Bibiliya itubwira ngo ntabwo twanezeza Imana tukiri imbata z'ibyaha. Imana ishubahiro. Haleluya. Ntabwo twashobora kunezeza Imana, ntabwo twanezeza Imana tukiri imbata z'ibyaha. Timubona mfashe isindano nkayijomba ku kuboko kwa mwene data hariya, hova iki? Hova amaraso. Kurya iyo umuntu ari imbata y'icyaha, amen, akenshi tuba dutekereza kuko ngo nyanaka yaroze, nyanaka yasambanye, byagenze gutya nuku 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 nuku, bariya nibo banyabyaha. Ariko akantu gato kose, akantu gato kose, nirwo rugero nari ntanze. Ni ukuvuga ngo akantu gato kose umuntu yokora kaza gakomeretsa ku mutima w'Imana, hanyuma Imana ikakureka. Amen. Umuntu w'Imana akwiriye kuba ashitse kugira ngo anezeze Imana. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo uwaba adafite urukundo, nubwo yogenda akikomereza umuriro wenyine, agafata inkwi agakomeza wa wundi umeze nk'itanura wenyine ku bushake bwiwe, akaza akishira mu muriro, ariko adafite urukundo, ni zero. Haleluya. Cyangwa se agafata ibintu byiwe akabizana akabiha abakene, akababwira ngo ngibi mubitware, ariko adafite urukundo. Reka mbabwize ukuri kw'Imana, umwana w'Imana agomba kugira urukundo. Haleluya. Haleluya. Umwana w'Imana agomba kugira urukundo. Imana twakiriye muri twebwe, iyi Imana twakiriye muri twebwe ibana natwe ahantu hose ndetse buri gihe cyose. Ibyo Imana ishaka yabiduhishuriye mu ijambo ryayo, irangije irabitumenyesha, iratubwira ngo mbwire. Ibyo Imana ishaka yarabiduhishuriye mu ijambo ryayo, irangije iratubwira ngo mbwire. Kuri ubu cyangwa se kuri none nta kintu na kimwe dufite cyo kwireguza. Amen. Haleluya. Haleluya. Ibyo Imana ishaka yabiduhishuriye mu ijambo ryayo, irangije irabitumenyesha, iratubwira ngo ngibi, ibiduterekera ku meza, ngibi. Nta kintu na kimwe dufite cyo kwireguza. Bwana asifiwe sana. Indangagaciro z'umwana w'Imana. Haleluya. Indangagaciro z'umwana w'Imana cyangwa se indangagaciro z'umuntu ukorera Imana ziza zimubuza kugenda nk'uko ab'isi bagenda, ziza zimubuza gukora ibyo abandi babakora. Indangagaciro z'umukristo. Amen. Igihe kimwe bigeze kubaza abantu abakobwa n'abahungu rimwe barababaza ngo ese uyu munsi impanda ivuze ko murabona koko umunyine ikamizi igakubita nka kwa kundi kumuravyo, ko murabona koko neza mwoja mu ijuru. Barababwira ngo bamwe bakavuga ngo twobanza tukitunganya, baratangira bararebana, ndetse nta cyaha ufite, undi nuko baratangira bararebana. Ni ukuvuga ngo indangagaciro z'umwana w'Imana. Amen. Indangagaciro z'umwana w'Imana ziza zimubuza gukora ibyo abandi bo ku isi cyangwa se abatuye isi bakora. Indangagaciro zaranze Yosefu, duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Indangagaciro zaranze Yosefu nizo zatumye Yosefu adakorakora cyangwa se atagira ikintu na kimwe ajamo. Indangagaciro z'abana b'Imana. Amen. Indangagaciro z'abana b'Imana. Bavandimwe, turi mu rugendo, sindi mu kubimenya cyane, ariko turi mu rugendo. Amen. Baza baririmba abera tuzataha, abera tuzataha. Kera bageza baririmba bakavuga indirimbo za kera bagakumbura ijuru cyane cyane cyane, ariko muri iyi generation ubu nyine tizikiririmbwa. Sindi mu kumenya impamvu, ariko ni ukuri kw'Imana. Indangagaciro z'umwana w'Imana. Amen. Nizo ziza zituma ukingurirwa ijuru. Indangagaciro zawe z'ubwana bw'Imana nizo ziza zituma ukingurira ijuru, ukazabona ijuru, kubera kuko ufite indangagaciro z'abakristo. Ngahe duhe Imana icyubahiro kandi. Haleluya. Yosefu bene se baramufashe, baramugambanira ngo bene se bari baragiye ngo kuragira. Noneho ngo bukeye se abwira Yosefu, aramubwira ngo mwana wanje ngo ugende uje kureba abavandimwe bawe ngo uze kubagemurira. Ngo bari ahantu hitwa Idotani. Ngo aragenda kubera kuko ngo yageze arota, ngo yarota ngo akababwira ngo nabonye imiba 11 ngo iza ngo inyikubita iruhande. Bukeye araba ngo nabonye inyenyeri n'ukwezi n'izuba ngo biza binyikubita iruhande. Noneho bene se ngo bagahita bavuga ngo ni ukuri nguyu nguyu Yosefu azatuyobora. Janga bikunde Yosefu azatuyobora. Amen. Bukeye ngo isabwira Yosefu ngo nagende ngo aje kureba ngo bakuru biwe baragiye. Yosefu ngo aragenda. Noneho ngo aturutse ku musozi ahantu barangizaga, bakuru biwe baravuga ngo nguriya karosa araje nguriya. Noneho ngo bahageze ngo aho ngaho ngo bamwe batangira gucura umugambi mubi, baravuga ngo mureke tumwice. Utekereze nk'abavandimwe bawe muvukana ari wowe muherezi, Baravuze ngo reka tugutekerereze tumwice. None ngo baravuga ngo reka tumwice. Mukuru wabo witwa Benjamin aravuga ngo Rubeni aravuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka kwica murumuna wanyu mukamusibanganya. Noneho ngo bahitamo kuvuga ngo bagende bamute mu rwobo, namara napfa zapfe. Baragenda ngo bafata ngo isekurume cyangwa se ihene, ngo baraza barayibaga, bafata umwenda wiwe barawutwara bawusiga amaraso. Baravuga ngo mureke dutware uyu mwenda tuwujane tuze kuwereka se, ise noneho azamenye kuko uwo muntu yapfuye. Ayi, haleluya. Ariko Imana ni nziza yewe. Ngahe duha Imana icubahiro. Haleluya. Imana ni nziza cyane. Bavandimwe muri mu masengesho, kurya amasengesho ameze nka kwa araruta kwa kundi umuriro wo mu ruganda. Amasengesho araruta umuriro wo mu ruganda. Umuriro wo mu ruganda uzubaza bagenda bakazana ibyuma byose byashaje. Ibyuma byose byashaje barangiza bakabishira mu ruganda. Noneho wa muriro ukagenda ukuraho ingesi, uzamumara ingesi zose ukazimara. Niko amasengesho abantu baza basenga, niko abarenze. Haleluya! Niko amasengesho y'abantu baza basenga azagenda akamaraho ingeso, akamaraho ingesi zose. Imana ibahe umugisha kuko mwamusenga. Amen. Noneho ngo bamaze kumutaho ngaho, ngo bashimayiri baraje ngo bariko bacuruza. Noneho baravuga ngo mureke tumugurishe n'aba bagabo bamujane baduha amafaranga. Noneho ngo baraza ngo bageze uruhande ngo barabagurisha, ngo bamaze kumugurisha ngo aragenda. Ikintu cyatangaje, Bwana sifiwe sana. Timubona Yosefu yari afite isezerano ry'uko azaba umuntu mukuru akayobora bene se. Noneho ngo abo bene se ngo bamaze kumutanga ntibamenya kuko Yosefu afite isezerano. Bafata Yosefu bamugurisha hamwe n'isezerano riragenda. Bwana sifiwe sana. Kiyo baza kubimenya kuko Yosefu afite isezerano, baba barashogoye rya sezerano gutya, barangiza bakarishira mu mufuka bakaritahana, ariko ntibige. Bwana sifiwe sana. Ntibigeze babimenya, baba barafashe rya sezerano bakarifata bakarishogora, barangiza bakaritwara. Wenda bari kuri Rubeni kubera ko yari mukuru, cyangwa se uwo Yosefu yakurikiraga. Noneho ntibabimenya, riragenda bararigurisha, bararijana neza rigera kwa Potifari. Muka Potifari babana naryo, ariko Potifari ngo amaze kumureba aravuga ngo ahari uyu muntu yazambera umugisha mu rugo. Ngo afata ibintu byose ngo aramutegekera, aramubwira ngo bino bintu byose muzabane nabyo ndabiguhaye, usibye iki? Usibye umugore wanjye. Bwana sifiwe. Usibye umugore wanjye. Hanyuma ngo muka Potifari ngo kubera kuko ngo bageza bakunda gukubitana na Yosefu gutya, kubera kuko yakoraga mu gikoni, ariko kandi yakoraga mu gikoni hari umwana w'Imana, hari ikintu abitse ku mutima. None haravuga ngo uyu muhungu w'Abanyisiraheli, haleluya, haravuga ngo uwo mukoresha icyaha, uwo mutegatinga, uwo mukoresha icyaha, kareba neza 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 kuko nta kintu ari bukore. Yo, haleluya. Imana ye yasaga n'iyamuwararutse, ikunda ko bamujugunya mu rwobo rw'intare, niyishire ikuzimu kandi ntiyikurayo, hirya y'ijisho ry'intare yarangije ubugingo. Amen. Yosefu ngo ari aho ngaho, aho bari bamutaye cyangwa se bamugurishije kwa Potifari. Muka Potifari ngo aratangira ngo aramwifuza. Noneho ngo Yosefu akagenda mukwepa kugeza igihe neza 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 yageze no ku mwenda wiwe arawuta arahunga. Noneho ngo Potifari atashe, Ngo aramubwira ngo wa mugaragu wazanye ahangaha, reba iki nicyo kimenyetso. Akuramo umwitero wiwe, ikoti ryiwe, aravuga ngo iki ni ikimenyetso kuko yankoresheje icyaha. Haleluya. Ngo arangije Yosefu. Potifari ngo aravuga ngo ntabwo nomureka, ngo ararakara cyane, ngo aramufata ngo amujana mu nzu y'imbohe, ngo amugejeje mu nzu y'imbohe amutwara na rya sezerano riri kuri Yosefu. Yosefu amara imyaka 13 ari mu nzu y'imbohe abana na rya sezerano. Haleluya! Abana na rya sezerano. Utekereze nkaje wenda cyangwa wewe nuko wenda ufite iryo sezerano rikagenda rigira ibibazo gucyo, rigenda rigira ibibazo gucyo, wowe uvuga ngo si ryo ni isezerano cyangwa se si isezerano. Haleluya. Hari indirimbo nkunda cyane kandi nzanuviza ifasha 123 izarivuga ngo nahoraga nja ku iriba ry'isi, ngo mfite inyota nyinshi cyane, ngo nabangiye kuyanywa ngo agakama ubwo ngubwo, ngo nkayabura ngo nkiheba, ngo nuzuye agahinda n'ubwihebe, ngo mbuze ibyo niringiraga, ngo amaze amaso yanje arahumuka, ngo ndakureba Yesu ndanyurwa. Aravuga ngo Yesu ngo ni umpaza wenyine, Yesu ni umpaza wenyine. Amen. Yesu ni umpaza wenyine. Aravuga ngo nahoraga nja kwiriba ry'isi mfite inyota nyinshi, ngo nabangiye kuyanywa ngo akancika akagenda, ngo nuzuye agahinda n'ubwihebe, ngo mbuze ibyo niringiraga, ngo ndangije ngo ndamureba Yesu ngo ndanyurwa, ngo amaso yanje arahumuka ndamureba Yesu ndanyurwa. Aravuga ngo Yesu wenyine niwe uduhaza. Amen. Yesu wenyine niwe uduhaza. Amen. Yesu wenyine niwe uduhaza. Nubwo twaba turihe, nubwo twaba dufite ibibazo birenze, nubwo twaba dufite ibyaha bya bindi by'ingutu, ariko Yesu wenyine niwe uduhaza. Ngahe duhe Imana icyubahiro kandi twese. Haleluya. Ntawavuga yuko ari umukristo, mwumve iryo jambo, ntawavuga kuko ari umukristo adateranyijwe na Kristo. Amen. Ntawavuga kuko ari umukristo adateranyijwe na Kristo. Twebwe abitorera uko tumeze turi ingingo za Kristo, dufatikanyirizwa hamwe. Ni ukuvuga ngo Kristo niwe mutwe wacu, dufatikanyirizwa hamwe n'imbaraga ziva muri uwo mutwe. Dusubiremo. Amen. Ntawavuga kuko ari umukristo adateranyijwe na Kristo. Ni ukuvuga ngo twebwe abitorero, korali n'abandi, amen, turi ingingo zigize umubiri umwe, turi ingingo zigize umubiri umwe, kuko nufata ukuboko n'ukuguru n'ibindi n'ibindi. Uko twebwe abakristo turi ingingo zigize umubiri umwe kandi dufatikanyirizwa. Ni ukuvuga ngo Kristo niwe mutwe wazo, twebwe tuza dufatikanyirizwa hamwe n'imbaraga ziva muri uriya mutwe ariwe Kristo. Niyo mpamvu uzubona abantu bagira inyungu zimwe, niyo mpamvu abantu bagira amaraso amwe ya Kristo abatembamo, niyo mpamvu abantu bagira urukundo nubwo twaba dutandukanye, ariko bakagira urukundo rumwe. Amen. Haleluya. Duhe Imana icyubahiro cyane. Haleluya. Niyo mpamvu tuza tugira amaraso amwe adutembamo, tukagira urukundo rumwe. Kubera iki? Kubera Kristo. Imana yabwiye Abanyisiraheli, irababwira ngo, yabwiye Mose n'Abanyisiraheli, irababwira ngo Mose we, reba abantu, reba abantu bagomba kuzaza baza mu nzu y'Imana. Arababwira ngo uzirinde aba bantu ntibakaze mu nzu y'Imana. Amen. Aramubwira ngo umuntu, ndavuga ibintu bibiri, ndaza kubisobanuraho gatoya. Arababwira ngo aba bantu ntibakinjire mu nzu y'Imana. Yashatse kubabwira iki? Yarababwiye ngo umuntu ufite izuru ribwataraye cyangwa se izuru rinini, ngo uwo nguwo ngo ntabwo yemerewe kuza mu nzu y'Imana. Amen. Turabisobanura. Bwana asifiwe sana. Aravuga ngo umuntu ufite izuru rinini cyangwa se ribwataraye, uwo muntu ntimukamwemerere kuko aza mu nzu y'Imana agera hera na hera. Yashakaga kuvuga iki? Murabizi kuko izuru ari organe cyangwa se ari urugingo ruza ruhumurirwa. Amen. Rukabasha kumenya, rukavuga ngo iki kintu gifite impumuro nziza cyangwa se ikintu gifite impumuro mbi. Yashatse kumubwira iki? Yashatse kumubwira ngo uzirinde umuntu ngo utazumenyera ibintu kure bikiri kure, ngo amenye kuko ibyo bintu bishobora kuzana umugisha cyangwa se ibyo bintu bishobora kuzana umuvumo. Amen. Arababwira ngo ibyo bintu muzabyirinde, ngo uzabirinde. Ntabwo yashatse kuvuga umuntu ufite izuru rinini kuko abantu bazabitekereza. Nico ngicyo yashaka kuvuga. Aravuga ngo uzirinde umuntu ngo uzugera ku mwanda ari uko awugezeho. Mena abo ngabo baza bapfa kuza gusa mu nzu y'Imana, abo ngabo ngo muzabirinde. Haleluya. Icya kabiri aramubwira ngo uzirinde ngo umuntu ngo ufite inyonjo urwaye. Niki yashakaga kuvuga? Yaravuze ngo mena abo ngabo ngo niba abakozi b'Imana bajya ngo bazabunama rimwe ngo imitima yabo ngo yunamye ku jisi, ngo bahoze umutima ku jisi n'ubutunzi bwabo, ni ukuvuga ngo kurangiza ubwami bw'Imana byarabihishe, ntibaruha babireba, ngo baza batuka isi kandi bayikunda. Amen. Arababwira ngo muzirinde mena abo bantu ntibakagere mu nzu y'Imana. Muri wa munsi Imana yabwiye Mose, iramubwira ngo abantu bazoza kubera ko inzoka ngo zarabariye mu butayu cyane, zirabarya, ngo arangije Mose ngo Imana iramubwira ngo ugende ucure inzoka zisa na za zindi, nimara kuzicura ngo uzazizane, ngo bazaza bazirebaho, nibunamuka bakazirebaho bazakira, kandi nibatunamuka ngo bazirebeho ntibazakira. Ariko abantu benshi banga kuzireba, kandi Imana yabahaye igisubizo. Amen. Bibiliya yavuze ngo kiri umwana muto nakoraga nk'umwana, nagendaga nk'umwana, n'ibintu byose by'umwana. Amen. Ariko ngo maze gukura nkora ibyo abantu bakuru. Amen. Maze gukura nkora ibyo abantu bakuru. Samweli, ndarangije kugira ngo pereze umuvandimwe nawe. Samweli ngo yarageze mu zabukuru, ngo amaze kugera mu zabukuru ngo ahamagara abanyisiraheli bose, ngo ababwira kubera kuko bamutoye bamubwira icyizere. Arababwira ngo ndashaje, niba nshaje rero, arababwira ngo ese hari umuntu nigeze nyaga inka, hari uwo nanyaze indogobe, cyangwa se hari umuntu nagiriye nabi, hari ibintu nibi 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 nibi. Ngo barahaguruka iteraniro ry'abantu bose, ngo riravuga ngo nukuri kw'Imana Samweli, ngo nta kintu na kimwe wigeze ukora, asigaye Imana izakugirire neza. Amen. Bene data, umuntu w'Imana akwiriye kubashitse kugira ngo anezeze Imana. Nta wanezeza Imana akiri imbata z'icyaha. Niba hari ikikugoye cyangwa se niba ari icyaha runaka, kandi nubwo twosenga, amen, nubwo twosenga, ndabizi neza kuko turi abanyamubiri, rimwe na rimwe tuba tugenda ducumura. Niba icyo kintu kiriho cyangwa se abantu bagenda bagitwara, ndetse no muri twebwe ndetse naje, tugende tugikureho kugira ngo dukomeze tunezeze Imana. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen.